Bakise gute? Ni uku dutangiye. Ukazanye none ngira mbaye itangazo: umuntu uzarenza ibyumweru bizi ko ucuruza filime, itariki mwarayihawe murayizi, nyuma yo filime zihagarikiwe mukongera kuzibona. Utaratanga amafaranga bari kukwaka amande, urayatanga neza cyane. None se nkubeshye? Ni ukuri urayaba. Byaba byiza ufatiranye iyo minsi tutarashyiraho ayo mande, kuko ibintu byo turabiguha ukabicuruza wishimye uyarya, ariko igihe cyo kwishyura cyagera ugashaka kwiriza ayo marira yanyu. Wagira ngo abakiriya babahemba inkoni, mubaha filime bakabaha inkoni. Umuntu abagira aje kubishyuza mukarira. Rocky waretse ejo bundi. Abakiriya muha filime babishyura inkoni ko muhorana amarira, ariko tu baraje babazi ya nyuma y'ibyumweru 2. Kora uko ushoboye ube wamaze gutanga ayo mafaranga, bitinze urishyura warengeje ay'ikirenga kandi bitari ngombwa. American Productions niyo ikazanye, ari nawe mukinnyi w'imena, afite inzu itunganya amafilimi ikomeye cyane ari mu Buhinde, ariyo ubonye yitwa American Productions, ndetse n'iza nzu ziba zikomeye za production, nk'uko ubona ngo Rock Entertainment ikuzaniye, ukibaza ahantu hi ese nkubeshye? Ntago nkina n'abana. Iyi filime bayikina nta nyamaswa n'imwe yakomerekejwemo cyangwa ibangamirwa ya, ndetse ngo ibi bintu tugiye kureba ni ibyerekeranye n'umugabo wayo witwaga Marvin Singh Pogati n'abakobwa be Gita ndetse na Ntuza na Babita. Ni abakobwa. Iyi ni inkuru yabayeho, ntabwo ari bya bindi mwe byaje. Oya, ari gukaraga antene byaje. Oya, komeza ukaraga antene. अब Naho ubuse oya, komeza ukaraga ibyo ukaraga. अब Na n'ubu hari gukaraga antene, kumbe arongera. Olympics के wrestling arena में Murakaza neza ahagiye kubera imikino ya Olympique yo gukirana muri Sewuru. Ah, ndabona byaje. American mana, noneho umanuke hasi. Oya, क्या खड़िया है? Komeza ugume hejuru, ufate uraho nirebere match. Akunda match zimwe zo gukirana. 70 kilo वर्ग का ये Umukino wa nyuma wa Jeux Olympique America के ugeze aharyoshye. और दुख की बात ये है कि Birababaje cyane. कुश्ती इतनी लोकप्रिय होने के Nubwo umukino wo gukina ari umukino ukunzwe cyane mu Buhinde, पहलवानों का प्रदर्शन abakinnyi b'Ubuhinde nta na rimwe barabasha kujya mu mikino ya Olympique. अपने छोरे भी ला सके हैं भाई साहब। Abahungu bacu b'Abahinde bazana imidari muri Olympique, दे तब ना। ariko leta yacu ntabwo ibashyigikira. से ना facility. Nta mafaranga, nta bikoresho leta ibaha. Abana ni gute bazana imidari? सिर्फ मुंह चलाने से कुश्ती जीती जाती ना भाई साहब। Ubuhinde bwazana umudari ari uko imidari bayitsindisha amagambo. जीत चुके हो। Nawe wari kuba waratsindiye umudari, ariko mwe mukoresha amagambo ntimukora. Reba ikigabo kimuhagaze imbere, ni Ikirusiya. Yeah. Ariko uri mushyashya muri aka gace? Yego. तभी मैं सोचूं। Nanjye niko nari mbitekereje. Ubundi hari igihe umuntu akumenyera, uri kumva muhuriye nk'ahantu ukabona arakumenyera, ukabwira ati: "Ariko mwana amenye utansobanukiwe." Ati: "Ni ukuri, ni ubwa mbere nkubonye." Akavuga ati: "Niyo mpamvu umenyereye." Sasa rero iki kimumenyereye ati: "Imidari itsindishwa amagambo, nawe wakabaye warawuzanye." Arakibwira ati: "Ariko uri mushya." Ati aravuga ati: "Nuko nari mbibonye tu." कभी अखाड़े में उतर के देख। Umunsi umwe ariko uziyongoze nawe ujye kurwana urebe। बहुत टाइट हो जाएगी। Uzahita wirukanka umukino utaratangira bagukubise। कि लगता है कई बार हुई है भाई साहब। Ariko bisa nkaho nawe wagiye wirukanka ugiye kurwana, ukiruka ugahunga nk'imbwa। अखाड़ा होता ना। Hano habaye ari ahantu barwanira, nakwereka ninde wiruka mbere। की क्या जरूरत है? Kuki se ubundi dukeneye aho barwanira? Mwana, baduhaye itere. Ni abagabo babiri bahuriye mu kabari, bose n'abiyemeza atari ku bundi. Baduhaye itere, imeza bazigizayo. Aha ni ku kazi ke, mwegezeyo imeza mwana, ubundi nkwereke. Ni abasore babiri bariyumva kimwe, ni igisore, ni Ikirusiya, gusa ubugabo si ubwuzuye inzira। बिल्कुल सही। Ni kagufi. Aha dore ikigabo cyakoze ibaba igishya muri karitsiye, umwana nawe ni karatsindagiye, abaturage barareba vayo kuri televiziyo. No harimo ya mikino ya wrestling yo gukirana। आमने सामने। Abakirana bari kurebana amaso ku yandi। दिलचस्प होगा। Reka turarinde uri buze kwemeza undi. Aba nabo ni uku dutangiye Amerikani. Referee की Kagabo kamwemera tuwe tugiye aho barwanira, wakwiruka mbere. Bose ni abakirana, wrestlers. Agafilime bakise Dangal. Baratangira, muretse depoza ikigoryi hasi, ari hasi, ari hasi. Ngo ni igicumbi aba ari kogeza, akanababeshya n'ibyo atabonye kuri televiziyo. Amushyize hasi। मन में कोई मलाल रह गया हो? Mana, urashaka kongera kugerageza se ngo ukubitire mu gafuka? Umugabo si ubwuzuye inzira. Aka kagabo karanyubikiriye, avayo. Ndasebye, tangira gukebaguzwa, ndasebye. Nanone abakirana barongeye bahagurutse kuri round ya kabiri. शुरू में मुकाबला जितना Iyi match rwose birasa nkaho itari buze koroha. Wo ni igicumbi, abafite umudomo shawo, ibintu ntabwo byoroshye. Turebe ibiki bigiye kujya mbere hano. Tangira, umwana aramufata. रखते हुए Barafatanye, buretse Toma nyira, buretse fata umugabo, depoza hasi, giparika muri muvezare ejyejyejyejya. Uburyo mudepojemo rwose ntibisanzwe. Umugabo ameze nk'utazi n'ikimukubise, ikigabo kirarakara. Hey, Ivana! Tuza pfusha counter attack y'ubugome. Mwana, mbabarira, ndemeye, yemeye ko ubugabo atari ubwuzuye inzira. Bisa nkaho Dawidi akubise Goliyati, Goliyati abaye Dawidi hakuno. किसी को भी Uwo ni igicumbi, igicumbi arababeshya shawe. पहलवान Wo mu Buhinde nyine. Mwana, unyiriyeho. दम है तेरे में। Mwana, uri umuhatari. State level champion को Sinzi umuntu wabaye champion mu ntara y'iwacu. Sasa kino kigabo bakubise, impamvu burya kiyemeraga, cyari champion wo mu ntara y'iwabo. Mwana, urantsinze kandi ni champion wo mu ntara y'iwacu, bivuze ngo uri umuhanga. अरे दिल छोटा मत कर। Ntugire ikibazo. National level champion से आज Nawe ukubiswe na champion w'igihugu, bivuze ngo uyu mugabo yahoze ari champion w'igihugu, wowe uri champion w'intara mu mudugudu, ntibakuzi. Uraza kumenyera. Umugabo ni champion w'igihugu. Akagabo kambara ishati, ukabona umuntu yigendera atuje kugira ngo Veer Singh Phogat. Ati uyu mugabo dutangiranye yitwa Mahavir Singh. Uyu musore dutangiranye, Mahavir, बरसों पहले पहलवानी छोड़ चुके हैं पर yavuye mu byerekeranye no gukirana, ariko gukirana ntibyamuvuyemo. Hey! Uko amagambo umugabo yaje hano, American Productions bakise Dangal. Ati ndi hakuno ngo magume maze nze nk'ubitabo bigize aba mbere. I'm here to stay, beat the best, nk'ubitabo bigize aba mbere. के पेट से मर Ati kuva mu ndemamo wacu कहानी paka tugeze mu irimbi, ubuzima ni ugukirana. Dangal dangala. सूरज तेरा चढ़ता Icyubahiro cyawe cyazamuka, cyamanuka, करते हैं तारे। Inyenyeri yawe ikomeza mu kirere ikirana. Dangal dangal, ubuzima ni ugukirana. धड़कने छाती में Iyo umutima wuzuye ubwoba, दुबक जाती हैं। Okay. पीठ थप थपा उनको Jya wikanda ku mugongo, बन wongere ugarukane courage, uzamera sawa. बावले हाथी सी Nubwo wenda ibihanganye nawe bimeze nk'inzovu yasaze, सामने खड़ी घूर biguhagaze imbere, आंख bikakureba byarakaye, दिखता आंख bigutera ubwoba, की आंख मिला komeza ubyatake, का नाम है। kuko nicyo wavukiye. Dangal dangala, dangal dangala. सूरज तेरा चढ़ता Ati icyubahiro cyawe cyazamuka, kikamanuka, में करते हैं तारे। Ariko mu kirere inyenyeri yawe ikomeza ikirana. Dangal dangala, okay. Dangal dangala, abakirana ni benshi. Umusore akiva mu mikino yo gukirana yatangiye kujya atoza abakirana. Bimeze bite? Dangal dangala. छोटा वाला ही जीतता है। Kariya kana gato karakubita kiriya kinini, biraba. Wabibonye? सिर्फ बॉडी बनाने से कोई पहलवान नहीं। Kuba umuntu yarubatse umubiri ntabwo aribyo bituma akirana neza kurusha undi. Ubugabo si ubutumbi. Ariya maje buriya mwirirwa mubona kubitwa neza. भाई साहब, खून में। Gukirana ubundi ni umuntu arabivukana, bimuri mu maraso. Genda ugure amata unywe sha. Kana gacaho wa musore Mahavir Singh yarebye kana gatsinze, nawe atangira kugira igitekerezo. Abana b'abandi barakirana. Yatangiye kwibuka akiri umusore agikirana, yatangiye kwibuka icyo gihe ari mu irushanwa ry'igihugu, bari gushaka ukirana wa mbere mu gihugu. Sore yakoraga akazi ko kose byose, ari kubyibuka. American nibyo ari kwibuka, icyo gihe yakoraga akazi ashinzwe, ari kwibuka sha, intare ishaje irarisha koko. ना होगी तो medal खाएगा के। Icyo gihe umwana akimara kuba ari mu irushanwa atsinda, papa yarataga akamutuka, ati wa mwana we, urabona mu rugo ntacyo kurya dufite, erese urakeka iyo midari igihugu kirirwa kiguha uzayirya? Umva amagambo. कोई ना पूछता तेरी इस पहलवानी को। Imikino yo gukirana ntawuyitayeho. चुपचाप Shaka kandi kazi, kari akazi kanyu, nta mafaranga arimo ngo urakirana uri uwa mbere mu gihugu, nta mafaranga arimo, shaka akazi. Nibyo ari kwibuka. पहलवानी क्यों छोड़ी? Kuki wavuye mu gukirana? छोड़ी नहीं भाई, छोड़नी पड़ी। Nta kundi guhitamo nari mfite. पहलवानी में शोहरत कमाई, इज्जत कमाई, Gukirana byatumaga abantu banyubaha, nkaba umusitari, कमा पाया। ariko nta mafaranga yari arimo, ndabyihorera. नौकरी कर ली। Nahise nza kwishakira akazi. अखाड़े में यही सोच Inzozi za buri muntu wese ukirana देश के लिए कुछ करेगा, ni ukuzanira icyubahiro igihugu cye. पर देसी पहलवान के लिए कुछ न करे। Ariko iyo igihugu kidahaye ubufasha ngo gishyigikire umuntu ushaka kuzana icyubahiro mu gihugu, ese ukirana yakora iki igihugu kitari kumufasha? Na za ferwa sorry, ferwa y'Ibuhinde, federasiyo y'Ibuhinde. Hey, umukino wose umuntu ukina avuga ati: "Ndashaka guteza imbere igihugu, nkizanira ishema," ariko izo federasiyo zitamufasha, ntacyo yageraho. इसमें आपकी Chérie, ntabwo ari ikosa ryawe kuba utarazaniye ishema igihugu cyawe. लोगों को देख देख क्या दुखी होते रहो। Ni ryari uzatuma bino bintu byose byo kuba nta mudari wigeze uzana uwukuye hanze y'igihugu bigutesha umutwe? Umusore rero wa mbere mu gihugu, ariko nta mudari yigeze akura hanze y'igihugu. Uzakomeza uhora utekereza kuba nta mudari wazaniye igihugu? Umugabo wanjye ni umugore. Ni ryari uzarekeraho? जो मैं करना चाहता था, Ibyo nabashe gukora, वो 12 uwo mwana utwite w'umuhungu azabikora. Umugore aratwite, uwo mwana utwite azazana umudari, uwo mwana azazana umudari wa zahabu awuzanira igihugu. Ngo azabyara umuhungu, umenye, ariko muganga yamubwiye पर लहरावे। idarapo ry'igihugu ryacu rizamuke mu kirere. Amagambo yanjye kandi uyamenye. Umugabo aratwite, nako umugore aratwite, umugabo. उस दिन ताऊ जी की हालत उस स्टूडेंट जैसी थी जिस Uwo munsi wonkera umugore ajya kubyara yari ameze nk'umunyeshuri utegereje résultat ko zisohoka. सब ठीक हो जाएगा। Biraza kumera sawa mwana. Umugore yari agiye kubyara, umugabo ategereje kubyara akana k'agahungu, akagatoza kakazazana umudari mu gukirana w'igihugu. Wumve umwana ararira. Mwah. छोरी हुई है। Tubyaye umukobwa. Jye ndagendesheje, ndagendesheje. ताऊ जी छोरे की उम्मीद लगा के बैठे थे। Oncle rero azi ko azi bubyara umuhungu, ariko yabyaye umukobwa. Dore umujinya. Gegege, nari nzi ko mbyaye umuhungu. Mwana, ihangane. की Mwana, umukobwa aravutse. से खुश था। Uwo munsi narishimye. Tawe- Kano kana. सिर्फ बाहर से। Ariko oncle we ntabwo yari yishimye, yari ari kubifekinga agaragaza ko yishimye atishimye. भाई Icyo gihe nibwo byose byatangiye. था, ताऊ ताई का कान था। Sasa icyo gihe oncle cyangwa se Magviri yatangiye kuzenguruka mu gihugu n'abaturage bose, bamwe bigize abanyabwenge, baza kugira umuntu abyara umuhungu bisaba iki? किसी के पास छोरा पैदा Buri umwe amubeshya ibye. अचूक प्लान था। Umugore ari hano. गैया को सफेद तिल Wowe ugenda ufate amase y'umukara n'ibintu biryohereye by'umukara, ubigaburire ikimasa cyawe, ubipfunyikire mu bipapuro, uraza kubona ukuntu uzabyara umuhungu. सच्चे में। Yagiye no muri ba bakozi b'Imana ba Pasita Runuza. Wa muhungu we rero, fata kano gapapuro, rino sengesho ujye urivuga, Imana izaguha umuhungu. Kumbe abapasiteri b'iyi minsi hari n'ukuntu bababwira ngo uzahabwa ikamba, ikamba nturibone. Sasa n'uyu nguyu nawe yatangiye kujya mu bapasiteri, akababwira ati: "Koko kugira ngo mbyare umuhungu byatwara iki?" Abapasiteri nabo bakamukubita isengesho, agapapuro ujye urivuga amanywa nijoro, urebe ko utazamubyara. Sinzi, umugore nawe akaza kugaburira inka arebe ko azabyara umuhungu. Umva nkubwire wa mwana we, yaje no mu basaza bo muri karitsiye, ba basaza baba bafite ngo ubunararibonye: "Nakora iki ngo mbyare umuhungu?" Sasa rero akazi ushinzwe jya ugakora ku cyumweru gusa, indi minsi uhe na madamu akazi kose, ntukazagakore. Uranyumva? Uzabyara umuhungu. Abo ni abasaza bo muri karitsiye. फैसला देनी बंद करी। यो ले बेटा। Umusore, abantu benshi bagiye bamugira inama, ntaho atageze araguza arebe ko yabyara umuhungu. का दिन आ चुका था। Sawa, umunsi rero none wo kubyara dore warageze. Abaturage bose umunsi wo kubyara baraje, babandi bose bamugiriye inama bose bari baje nyine gutegereza barebe koko nimba abyara umuhungu. आधा गांव भी Umugabo yicaye hano. होने का credit लेने। Aba bose bari bahateraniye nyine bagira ngo umugabo nabyara umuhungu, buri umwe ajya amubwira ati: "Sinjye wakugiriye inama, si inama yanjye ntiyakoze, memba memba." Bose rero bari bahateraniye umunsi umuhungu umugabo yari agiye kubyara. Ugiye kubona umuvandimwe, mwana we naramusengeye cyane. Umugabo arategereje, umwana aravuka, umwana aravuka. Abaturage bose bari babizi ko ashaka umuhungu. छोरी हुई। Nanone ubyaye umukobwa, ndagendesheje we. ताऊ जी को छोरा में Oncle nanone yarongeye ntiyabona umuhungu. Ba baturage bari baje gushimirwa समाधानों में na za tekinike zabo. किसकी काली गैया के धोखे में। Sasa mu gitondo dore ba bakecuru bamugiraga inama ngo umugore azagaburire ikimasa. Umva, uriya mugore namubwiye kugaburira imbogo, wabona yaragiye akagaburira ikimasa. बड़ी। 3 साल में तीन छोरे हो गए तंदुरुस्त। अब जब बाला उल्टी Umva, ririya sengesho namuhaye, umva, pasiteri nawe, pasiteri njye namuhaye isengesho nkajya arivuga buri munsi. Ashobora kuba yararivuze nabi akibeshyamo umurongo. Niyo mpamvu Imana yacu ntabwo yivuguruza, ahubwo uriya musore isengesho yarivuze nabi. Njye nari narabyeretswe ko uriya mwana azabona ikamba. Sasa pasiteri atangira kwiregura hano mu bandi bantu. संयम इंसान की Uriya लगाम musore rero ntabwo arenze. कहा था। Njye namubwiye ku cyumweru gusa, इतवार को ही ariko we menya yaraheraga ku wa mbere ari mu kazi. थोड़ा दौड़ा होगा। Niyo mpamvu ubona ibintu byose bya umusore yabuze umuhungu kandi yarakeneye uzamuzungura mu mukino wo gukirana. Nta mukobwa ukirana. Mugabo wa, ntabwo nshoboye kukubyarira umuhungu. थी थोड़े ना है। Ntabwo ari amakosa yawe. और गलत मत समझ मने। Ariko ntunyumve nabi rero, madamu. Gita और बबीता दोनों ही Uriya mwana w'umukobwa Gita na Babita ni abana beza kuri njye, ndabakunda. Yabyaye umukobwa, abakobwa babiri, Gita na Babita. सिर्फ छोरा। Ariko mu gihe utarambyarira umuhungu wuzuza inzozi zanjye, haracyarimo ikibazo. Umuhungu niwe nshaka uzajya gukirana akazana umudari mu gukirana ku gihugu. Umugore atangira kugira urwikekwe, ntugiye gutangira kunca inyuma. Umugabo yazaga hano yareba abakirana. Uyu ni umukino yakundaga cyane, ariko ntiyabashije kubera papa yabimukuyemo. जी ने जिद पकड़ ली थी कि Oncle yakomeje yifuza kubyara umwana w'umuhungu. Imyaka yaragiye iricuma atarabona agahungu. भी जिद पकड़ ली थी। Ariko Imana yo hari ikindi yashakaga. पूरी हुई। Yarongeye ahubwo abyara umwana w'umukobwa wa gatatu. Nyagasani, bigera abyara n'uwa kane. Jye ndagendesheje, dore agahinda kwa muganga kumwe abandi baba baseka, umugabo yabaga ari kuryinya. Ariko ubundi aba bana ni abanjye. मैं भी भीतर से दुखी था। Jye utuganira ni icyo cyana cy'igihugu kimuri iruhande yari akibereye oncle. Yaraje amanura amafoto yose amwe yakinaga muri wrestling, arangije ariheba: sha, umudari w'igihugu nifuzaga ntawe uzawuzana mu muryango. N'akadari ke yari yaratsindiye mu rwego rw'igihugu, ariko yashakaga umudari uvuye hanze y'igihugu. Papa, ibiryo birateguye. Po, ugende, dore uko musa. Papa yabaga bafitiye n'umujinya: mwabyana ngo ubundi njye nsigaye nkeka ko meri wanyu ntantuburiye ni ibyana bye by'ibikobwa. Dore n'akada karaje avayo. ये पलट इसमें जल जाके इस तरह। Hindura, hindura, duha abana. Ni abana babaga bari guteka, mama bigisha guteka. Papa we kandi yifuzaga wigisha kurwana. Sha, murandumbiye, ndagendesheje, dore umujinya. Ntabwo mu rugo yavugaga: sha, mbyaye ibyana byirirwa bikina imigozi gusa. जी ने छोरे की उम्मीद से Icyo gihe oncle wanjye yahise areka inzozi zo kwifuza umwana w'umuhungu, arabireka burundu, abicikaho, aravuga ati: nyine ndagendesheje. Maviri Singi, muri aho, muri aho, nta nubwo yari akijya mu byo gutoza abana abantu bakirana. शाम को दंगल देखना। Mani, munsi turajya kureba umukino wo gukirana se kuri televiziyo. APR yahuye na Rayon mu gukirana. ना। Oya. तू जा। Mwe mujye kureba, njye sinza, naragendesheje. Barakwereka we n'abana be. Maviri we, muraho, muri ari kumwe n'abakobwa be. Imana njye yampaye umwana w'umuhungu, inda rya kubiryohereye, Imana yampaye umuhungu. Uyu mugabo kumva abaturanyi babyaye abahungu byaramubabazaga: sha, njye naragendesheje. Icyo gihe yarakira imyumvire yumva ko umwana nyine wese mwakire murye, shanjye naragendesheje. N'ubwana bwe bw'umukobwa bubiri acaho katurori. Agahinda kari kose ku mugabo Mahaviri Singh, yifuzaga kubyara umwana w'umuhungu yazatoza ibyerekeranye na wrestling, iriya mikino yo gukirana, umwana akazamuzungura akazana ishema ku gihugu. Umugabo wa, ngwino urebe byakomeye mu rugo. Yakubitanye n'umugore we, byakomeye. Byakomeye bite? Aza mu rugo, kugera mu rugo yasanze abana b'abahungu bakubiswe, babyimbye udutama. Byagenze bite? Abona abana b'abahungu, byagenze bite? को ना भाई साहब। Reba uburyo abana banjye b'abahungu bakubiswe. आप भी बोलो ना। Mugabo wanjye, gira icyo uvuga. कितनी बुरी तरह से Ababyeyi baje kwiyama, abana bacu b'abahungu bakubitaguwe, bakomeretse, babakuye amenyo. क्यों? Wakigoryiye ku cyo bakubise cya cyana bereye oncle. मारा था मुझे। Oncle, ntabwo ari njye wabakubise. तब बबीता ने मारा। Ni Gita na Babita b'abakobwa be bakubise bari abahungu. Papa agiramo ubwoba, abana be kumve b'abakobwa ni indwanyi nka vie. Areba ibyana by'ibihungu ni ibisore, udukobwa twe twabikubise. Bana ba nimwe. शुरुआत इन्ना करी थी। Papa, nibo badushotoye wano. कह रहा था। Turangije natwe, njyewe na Babita, babanje kunyita umuhombyi, Babita bamwita umurozikazi. बात पे कोई इतना Turangije turabatimbura. Ze yarumirwa, abana banjye b'abakobwa bara मारना चाहिए था। Mwana, abana mutubabarire rwose, ni ukuri abana banjye si ntabwo bagomba gukubita abasore banyu. इसलिए Umva, turakubabariye kuko abana bawe ari abakobwa. Iyo baba abahungu ngo urebe. चल। Mucana mwabigoryi, ibintu by'ibihungu bikubitwa n'abakobwa, muradusebeje gusa. Papa, reba abana bimana, buzi koko burya muri abanjye sha ntajyaga. Muze hano, muze hano. इधर आओ। Vayo hano mwabyana mwe, bigira ubwoba, ni ibyana by'ibikobwa ni bibiri, ni Gita na Babita. आग कैसे नहीं मारेंगे पापा। Papa, ntabwo tuzongera kurwana. पहले यो बता मारिया। Mubanze mumbwire, mwakubise abahungu b'abasore kuriya gute? Ni ubukobwa bw'ubuzingo bwakubise abasore. उसने मना को दिया बोल। Uwa mbere yabanje aranuka ngo ndi umuhombyi, ndaceceka. Arangije yita Babita umurozikazi, nibwo naje ngira ndamufata box mu nda, papa arishima, narabyaye sha. मन्ना उसके Ndamwunamisha, nshyira hasi, mukubita ka ongo baka na ongo baka, urayizi mwana wa yi, mukubita ka ongo baka, papa arishima ha! Ibi nibyo yashakaga kubona umuntu w'indwa he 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 he. Papa twamupfuye imisatsi turatimbura, papa arishima, abana b'abakobwa babona ukuntu baniza umuhungu. Nyagasani, papa yarumiwe, abana banjye ko bakubita. वाले को तिनके का सहारा काफी होता है। Nyagasani. ताऊ जी को दो दो लाइफ गार्ड मिल गए थे। Papa yajyaga avuga ati umuntu umwe buriya arahagije w'umuhungu, ariko noneho yabonye babiri bahagije. Noneho papa noneho yatangiye kureba abakobwa, batangira kubatekerezaho projet, ariko aba bana b'indwanyi. मैं हमेशा यो सोच के रोता रहा। Maze igihe kinini nifuza umwana w'umuhungu, narasaze, कुश्ती में kugira ngo azazane umudari awuzanire igihugu cyacu aho kuyihanze. यो बात मेरी समझ में ना आई कि गोल्ड तो gold. Gusa icyo nibagiwe ni uko nta mudari wa zahabu uruta zahabu, zahabu ni zahabu. Yaba umuhungu agatsindira zahabu akayizana mu gihugu, उसके बाद गीता yaba umukobwa akayizana mu gihugu. ना जाट। Guhera uyu munsi nkwiyame abakobwa banjye ntibazongera gukora imirimo yo mu rugo. खून में पहलवान। Gukirana nabonye biri mu maraso yabo. आज के बाद यो सिर्फ Guhera uyu munsi bagiye kujya bitoza gukirana gusa abakobwa banjye mada. पहलवानी तो सिर्फ Umva, gukirana ni iby'abahungu mugabo wa. हमारी चोरियां चोरों से कम। Urakeka iby'abakobwa bakora abahungu ntabwo babikora? Bose baranganya. Sasa umugabo yarabyumvaga muri we ko gender balance ikwiye, ibyo abahungu bakora n'abakobwa babikora. कब तक बोलेंगे? Ese abaturage bazavuga iki? Abaturage ni ryari batatuvuze mada? Guhera utwite ko batuvugaga. यार पैर टूट गए तो? None se abakobwa bacu nibavunika amaguru n'amaboko? जुड़वा लेवेंगे। Tuzabavuza, mituweli ntituzifite. कहाँ से आवेंगे? Uzagaruka ryari se? पता नहीं। Sinzi mada, abakobwa banjye bagiye kujya bakirana. Muze yatangiye gukuraho bya bikoresho bitoresha. के लिए छोरी। Wikwangiza ubuzima bw'abakobwa bacu bitewe n'icyo wifuza kugeraho ze. बस एक साढ़े तीन दिन है। Basi mu mwaka umwe, ngerageza umwaka umwe mbatoza. तक तो अपने कले। Umwaka umwe nibyanga, ibyo byiyumviro mfite nzaabyikuramo byo gutoza abana ngo bazane umudari bakuye hanze y'igihugu. Nibigaragara ko nibeshye, जिंदगी भर अपने कले। inzozi zanjye zo kuzana umudari wa zahabu mu gihugu nzazibagirwa. Yihaye umwaka. Abakobwa be bari gukina hano, atinya papa, ntajya avuga byinshi. कल सुबह 5 बजे तैयार रहना। Saa 11 z'igitondo muzinduke. क्यों पापा? Kubera iki papa? Eh? तुम दोनों को गोलगप्पे खिलाने हैं। Ndashaka kujya kubagurira bya bindazi mukunda n'ibiraha ntoryi. 5 बजे हाँ। Saa 11 ndajya kubagurira ibiraha ntoryi n'amandazi. Bwana, nk'ubu ukunda ibiraha ntoryi. तो ना। Wakoze iki sha? ने लगे तो नहीं। Nanjye naketse ko ari cyo wakoze. Buriya papa aratubeshyera, ashaka kutubyukiriza ku nkoni. Ba papa yabazanye mu biraha n'ibindazi, murye sha murye. Abana buriya bintu baba babikunda, ibintu by'amafuti gusa nibyo usanga bakunda, ububombo, ubushikarete. टिक्का थोड़ा कम है पापा। Papa, urusenda rurimo ni ruke. थोड़ा और तीखा बना दे। Shyiramo urusenda abana banjye barye sha. Saa 11 ni nko mu biryogo nyine, akazi baba bagatangiye. खाना है अभी खा लियो। Umva, murye ibyo mushaka byose, numara indoba yimare y'ibiraha. दोनों पहलवानों की जिंदगी। Kuko guhera uyu munsi mugiye kubaho nk'abantu bakirana. Gasani, mama arikanga, nk'abantu bakirana. और पहलवानों को Kandi umuntu ukirana are चटपटा जो सब तुम दोनों। ntabwo yemerewe kurya ibiryo birimo amavuta nk'ibyo ngibyo by'ibiraha. Rero murye nk'aho ari ibiraha bya nyuma mugiye kurya, ntabwo muzongera kubirya, mugiye kwitoza gukirana. ना मिलेंगे। Mubifate nk'aho ari byo biraha bya nyuma mubonye mu buzima. Ye wana, tubirye nk'aho bigiye gushira ku isi, nk'aba basinzi banywa nk'aho Bralirwa izafunga ejo. Abana batangira kurya, hari umuntu w'inzoka uvuga ati nk'uyu nguyu azi ko Bralirwa igikora. Abana yatangiye kubatoza. चल चल। Abana mwiruke sha, mugabanye umuteto. Papa nta mikino, yatangiye gutoza utwana twe tw'udukobwa. Yifuza kubyara umuhungu ngo amutoze azazanire umudari igihugu, ariko aravuze ati burya umwana w'umuhungu ari kubyara akazana zahabu, nta zahabu iruta indi. Salwar kameez में भागा नहीं जाता। Papa, biragoye kwirukankira mu myenda nk'iyi turi abakobwa, bya byenda bigera ku birenge abakobwa bambara mu Buhindi. Eh! Yaragiye abwira rwa rugo ryizana imyenda yawe yose, rwa rwana abereye onkeri amapantaro. Papa, ako gapantaro ko nta cyumweru gishize nkaguze baragakata. Umunsi urandaburije ako gapantaro, man, kari kari kubikora. Niko abana b'iyi minsi usanga bavuga. Nakaguze kwa Boston, ambwira ngo kari mu kazi. Kahe kazi warwane? Boston niwe buriya. Boston ngenge nibaza ibintu bavuga. Ugera abwira Rocky waguze ino nkweto ko iri mu kazi. Noneho nkabanza ngatekereza iryo jambo, inkweto ijya mu kazi ite koko? Boston, inkweto ni umuntu. के लिए तू तो हानिकारक Karimbo kati papa uri kubabaza ubuzima bwacu. लिए तू तो Ati papa uri kubabaza ubuzima bwacu. हमको गोरी दे Ati papa tubabarire, बालक है dore turi abana bato mwamaze. Niko karimbo, papa tubabarire, dore turi abana bato. इतना Papa ari kuduha uburere burenze ubukenewe. इतना Papa, iyi disipurine uri kuduha yatuma n'umuntu apfira akabije. Abana yatangiye kubakoresha imirimo ivunanye, ya mirimo ya gihungu. Yavuze ati icyo umuhungu yakora n'umukobwa yagikora. Ariyo mpamvu ubona n'inaha twabiberetse ko bishoboka, gender tukayimika, tukayishyira imbere. Simubibona rata? Papa nawe ibyo yarabibonye, aravuga ati nimba umwana w'umuhungu yazana umudara ukuye hanze y'igihugu, n'uw'umukobwa akawuzana wa zahabu, zose si zahabu. Ah. चोरों को पीटना की इतनी बड़ी सजा। Nta muntu urahanwa gutya mu buzima. Abana bazaga ku ishuri bananiwe. Ati papa ari kuduhana kubera twakubise abahungu, kandi niwe wabitangije ukubita abahungu b'abandi, none papa ari kuduhana. Yumve ngaho mbwira. Mu gitondo saa 11 mubyuke, karashika n'igiti. Papa ndananiwe, manuka, manuka, ibyo umanuka karashika. Wasanga bari kureba filime za Rocky, akazimya. Izi filime nizo ziboshya, mujye kuryama, murazindukira muri siporo. Ibintu mwaye byo kurara mureba amaseri ya Rocky akabyanga. Abana mu ishuri babaga bari gusinzira, batera imitwe. Abana babona abandi bari kurya ibiraha: papa watuguriye ibiraha? Oya, nta muntu ukirana urya ibiraha, muba mugomba kurya neza bya biryo byujuje ubuziranenge. Abana papa yarabakoresheje. Abana be b'abakobwa, musimbuka ibyo musimbuka sha mutwari, ngiye papa yambujije kuwuzanira igihugu, mwe murawuzana. Bagasanga rwa rungu ruri guseka: mugende shange, mbyutse saa 2, mwe mwabyutse saa 11, ndi kurya isi. Ni rwa ruhungu. Abandi bana bakabona ni ikibazo. Papa, musimbuke mwokapfamwe, musimbukire muri Nyabugogo. Abana papa yaragiye arabakoresha, bamagiramo n'ubwoba: uyu mugabo arashaka kunyicira abana. Akarimbo kati papa kwangiza ubuzima bwanjye. Umwana ajya gufata ibiryo batemerewe kurya, papa akamureba. Papa nsigaye ndisha ibyatsi. Abana papa yarabahingishije: ndashaka umudari wa zahabu mu gihugu. Ibintu atabashe gukora aragira ngo abana bari bo babikora. Mbega ni nk'aba babyeyi biza ari abasuku, uba usanga ahora akubita umwana: kuki utaba uwa mbere? Mbega ibyo watabashe gukora wowe ubikore. Nanjye nkanjye ariko nyine tu ibyo nabashije gukora narabikoze. Niyo mpamvu abana banjye usanga niyo mwaba banyuma siko ntari. चोरियां और अखाड़े में Mpamvu abakobwa bawe ntabwo baza gukiraniramo hano. Yaje kubasabira jimu ye yitorezamo abasore bakirana, barayimwima. Muzinduke karashika, caho mucaho mucaho caho, mumvire mu rugo. Muzehe bamaze kumwima, bamubwira ati abakobwa ntabwo bakirana. Abantu baba bumva ko umukobwa adashoboye. Munywa amata, abana banga amata nk'ariya. Muzehe yaje kwiyubakira ring ye. Nimba abafite ubujimu bw'inaha bwo gukiraniramo banyimye ubwabo, ndubaka ubwanjye. Muzehe yaragiye yubaka aho gukiranira he. Ah. Basi abana baha amazi, yazana nkwereke, baha amazi. Ya ni wowe bagira imbwa ahubwo yame nkwereke. Muzehe akayero nta muntu afitiye ibyana byo, wagira ngo si we bibyaye. Babita, dore abana bazaha kuryama. Eh. Waje ukankanda amaguru. Nanjye nendaga kugusaba ngo nkande amaguru. Bazaga baguye agacuho shawu. Barakwereka mu rukerera, muzehe yaragiye yubaka ring mu isambu ye, abazana mu iyi sambu ni iyanjye, ntawe tuyiburana, muze hano mbereke sha. Abana bazana muri ring, yabanje kubashyira kuri forme banze bakora igihaha abakomeze. Bazana ubwana bwe, ni Babita na Jita. Abana babona byakomeye, bya bintu twatangiye tubona ari imikino. Bana ba. Ah. Yinjira muri ring. अपनी माटी की हमेशा इज्जत करना। Iteka mujye mwubaha ubutaka bwababyaye। इज्जत तब माटी की करोगी, Uko wubaha ubutaka bwakubyaye cyane, माटी से तमने में। niko nawe ubutaka bukubaha, kandi ubutaka nibwo mukiranira. Iyo wubashye ubutaka sasa ugira gutya. Rero wa mwana we, mugire tugire, ariko nangire mbereke. Mugira gutya, ubundi haduye urabanza ukamureba. Urabona sasa ibintu by'ubusiviri, ukamwaka ukagira utya, ukamwanja, mugatangira gutoza abana. Hey! Kubana wowe kumanunama mutya, kunama nk'uwamizira kirete. Wa mwana we, banatangira kubatoza. Shaka abana bazaza n'umudari, apana w'igihugu nawe yarawuzanye। ताऊ जी। Wa mudari wo kuba uwa mbere mu gihugu ntabwo awushaka, arashaka kumuha umudari mpuzamahanga, umwe wo mu mikino olympique, wa mudari wa zahabu। Practice करने के लिए तगड़े पहलवानों के साथ लड़ने की जरूरत थी। Nibwo naje kubona ko abana banjye kugira ngo bitozanye neza bari bakeneye kwitozanya n'umuntu barusha imbaraga। Omkar. Wo mukara। अपना ओमकार। Umwana wanjye w'umuhungu wo mukara muguhe? Yego, cya cyana bereye oncle. तब आप Uri kunsaba ibirenze nawe। से पहलवानी करवा रहे हो, वो कम था के? Mbere warabanje ufata abakobwa bugira bakirana, none uragira ngo bajye kurwana n'umuhungu wanjye w'umusore. Urabyemera ntubyemera? Papa agiye kuzana umusore uzajya ukirana n'abakobwa bakabakubita. Sha, simfite umutima wo kuvuga yego। लड़ने की हिम्मत ना है। Ariko sinabona n'ukuntu nguhakanira। तो भेज दे। Rero umuhungu wawe mwohereze tujye twitozanya. Papa yabonye abakobwa be bafite umutete, ajya kubashumuriza umuhungu, kandi abahungu buriya baba bafite imbaraga mu nsheri, murabizi ni ibipagasi ibihungu। हो क्यों रहा है? तेरी तो सिर्फ क्लास लगी है, हमारा तो सिलेबस ही बदल। Twebwe papa yadusunikiye mu ntambara, nawe umeze nk'umuntu ari kwitambukira isasu rikagufata। किसने पकड़ के लाया ये बावड़ी? Ubundi kuki papa akuzanye ngo twitozanye ये तो मना kandi azi ko abahungu muba muturenze? Chittu Chittu मतलब खून। Baramutuka ngo ni muremure, avuga ubusa. Icyo bamututse। Chettu Chettu. Ejo mwarahise ngo ndi muremure kandi mvuga ubusa. Baza gukirana n'umukobwa, ijido hasi karashika, ntambwe irya sima iyo urenze uburenze bayose. Nkwereke papa afite kime kandi kavayo, umukobwa nta mbaraga। छोटी बहन। Imana iraha, turabona ndi nka mushiki wawe muto, unyorohereze ngewe ushyiremo imiyaga, sibyo? Araterura depoza hasi, muzehe arareba ibyana by'ibikobwa. Ubu sinagendesheje, bambonye se? मानना ताऊ जी। Mana, njyewe ubundi ninjye ukubita inama muri aka gace. Ubwana bwawe ntiwagira ni buryo nanjye duhangane। अभी आया था। Ah, reka nze nihagarike, ndaje duhangane. Kigenda kigiye gaturore hakuno, ziyajana arabona ibyana bye bidakora akazi, biba biryamye gusa. Nanone yajana areba abana. Ubwana bwe bw'ubukobwa buto yajana aho buryamye. Abana basigaye baryama nk'imirambo kubera abayakoresheje tize shawe hamwe no guterura ikiyiko batabibasha. आपका तरीका समझ नहीं आता। Sindumvana n'ubu ibintu uri gukora, uburyo bwawe ni ubuhe? Madamu afite yanjye nibwo buryo bwanjye। एक वक्त पे मैं या तो Indra Rimwe na rimwe njya numva ndi coach w'aba bana, gusa nanone ndi na papa wabo. Nawe biramucanga, arijya abona nka kuriya akana ke bagatereye bagakubita hasi arababara, ntugire ngo arishima. Ariko nanone iyo ndi mu kazi mba ndi coach. Iyo twagiye muri ring, papa aba agomba kwicara, coach akaba ari gukora akazi. Iby'ubupapa mba nabishyize ku ruhande। तो बोलने के लिए sorry. Mbabarira, ubushize twaragututse. Ibyo kunsaba imbabazi ndakwiyamye. Barahangana asi। आग लगा रखे है क्या? Urakeka iyi ni imikino warwana? तन्ने पटक नहीं दे रहा है। Aragutera hasi, we ntuhaguruke ngo umukubite hasi। रहा left side पे पटक रहा है तो left. Nakwatakira iburyo, watakira ibumoso, widefande. Nashaka gufata akaguru ntagafate. Mbabarira papa. कुश्ती है। Uku ni ugukirana। मैं खेल खत्म हो जाता है। Iyo usabye imbabazi inshuro eshatu, umukino uba ukurangiriyeho. Umukino wo gukirana ubundi ugira round eshatu, kuba umuntu aragukubita hasi inshuro eshatu. Ah, hasi. के तेरे में। Imbaraga zawe ziri? आप छोरियों से पहलवानी करवा रहे हो? Uri gutoza abana gukirana, ntacyo navuze। तो के मैं मुर्गा। None ngo ugiye no kujya utekera inkoko mu gikoni cyanjye. Bano ni babahinde bafite imyumvire ko nta nyama zitekerwa iwabo. Umva, umwana ukirana aba agomba kurya za poroteyine nyinshi. Abana nabonye nta kagufu bafite kubera biriya bintu birirwa barya. Ngiye kubashakira मैं कुछ नहीं inkoko. मेरे चौके में मुर्गा ना बनेगा तो Umva, mu gikoni cyanjye ntabwo inkoko zahatekerwa, imyemerere yacu y'idini ntabwo ibyemera. Ni nko kuza nyine mu rugo rw'umusilamu ukavuga ngo urahatekera akabavu. नहीं तो Rero tuzi guteka. Oya oncle, genda ubyige, niwe uzajya ubiteka nimba umugore wanjye adashaka guteka. पैसे पूरे ना बढ़ रहे। None se ko nta mafaranga dufite yo kujya dugura izo nkoko n'iki, turayakurahe? Yaje ku mucuruzi w'inkoko. 30 रुपए में दे दो। Ava inkoko imwe nyigurisha 100, nkungukaho 20. नहीं तो बस आप ही समझाओ फिर। देख, आज नहीं तो कल गिद्दा Umva, umukobwa wanjye Gitana, Babita, Baraye. mu minsi mike babaye abasitari mu gihugu. पता चलेगा कि Abaturage nibamenya ko inkoko baryaga zatumye baba mbere mu gihugu baziguraga iwawe, abaturage bazajya baza guhahira iwawe. पर 20 Mwagiye mumenye kwamamaza. सुनो तो सही। Umva, uretse ariko, umva, abakobwa banjye, ndagira ngo ujye ubaha inkoko basi inkoko imwe jya uyigura kuri 40 nubwo nyigurisha 100. Oya, ndaguha 25 ku nkoko. Wumvishe ukuntu business ikorwa? Ariko ati we inkoko imwe nubwo nyigurisha 100, nzajya nyiguhera 25 kugira ngo umunsi abana babaye abasitari nabo bajye bakwamaza, bavuga ati: "Rega inkoko twaryaga kera tukitoza gukirana twaziguraga mu iduka ryo kwa kanaka." Icyo gihe ntabwo babyanga. Hey, niko ubundi business ikorwa. Akagabo kemeye kujya kamuha inkoko kuri 25 kugira nabo umunsi babaye abasitari bajye bamwamamaza. Hey, nka kuriya nyine usanga hari amakampani anyambika, nanjye nkajya nyamamaza nkavuga ni nambikwa na nuza, nambikwa na nuza. Hey, ni publicité yambaye buntu, ndavuga ati: "Hey, Rocky niwe yambarira, nanjye ngombe ngeyo resitora Rocky niyo arira." Ii, se mbabeshye? Mama aramukubita. Baje gutekera inkoko mu rugo, rata asoma igitabo kure, igitabo biga ukuntu bateka inkoko. Chicken को कड़ा Mbere na mbere ufata inkoko ukazishyira mwo hariya nyine bari gusoma. धीमी आंच पे। Noneho ukazotsa ku muriro mukeya, bashyiraho umuriro muke. Abana agiye gutangira kubagaburira inkoko nyinshi cyane kugira abana bagire poroteyine, bajye bahangana. Buriya rega buriya igifu, ubwonko. के साथ खाते हैं। Oncle, ariko jya uzana n'umuceri. रोटी के साथ भी खा लेते हैं। Cyangwa umugati. Cyo kirashaka guporofitira no ku giporezo nyine. Mama atangira kubona abana banjye mutangiye kubagaburira ingurube, turi abasilamu. Yesu Kirisito, sorry, hino rama swabirina. Oncle yari kuzuza inshingano ze, abaturage nabo buzi izabo. करती है अच्छी लड़की। Umva, bari abakobwa atangiye kujya bagaburira inkoko. बड़ा हो गया Mahavir Singh. Mahavir Singh yasaze. ये शर्म हो Uriya गया। mugabo ntabwo yasaze, ahubwo nta soni agira. छोटी छोटी Ni gute yatuma abana b'abakobwa bajya gukirana n'abahungu? Uriya mugabo ni umusazi. Mu gace batangiye kumuvuga. की चल एकदम मर Aho batangiriye gukirana basigaye bagenda nk'abagabo we. Abana ku ishuri barabaserereza. एक भी बोल ना तो तेरा मुंह Umva, ikindi kintu cya mbere uzabona ni ingumi wa muginga we. Ku ishuri abana barabaserereza. दे देती। Uriya mugabo iyo uza kumubyarira umuhungu ntabwo aba yarafashe abakobwa ngo abajyane gukirana, ariko amakosa nayo utaramubyariye umuhungu. काम असराम पर। Igiturage cyose kiri kuduseka, kirakutuvuga, bibaza ninde uzarongora abakobwa bacu. अपनी छोरियों को इतना Abakobwa bacu nzabaha ubushobozi buhambaye कि छोरे उनको देखना ku buryo nta muhungu uzabarongora, छोरों को देखना। Ahubwo bazahitamo umuhungu bazarongora. Nyagasani, uwo ni muzehe. को बोल दूंगी कि पहलवानी जम नहीं रही है। Yengeye kubwira papa uyu munsi ko bino bintu byo gukirana bitari gukora, abana baraduserereza ku ishuri. Akana gato papa yabaga ari kugatuza. पापा, वो पहलवानी जम नहीं रही। Papa, bino bintu byo gukirana ntabwo biri kugenda. हाँ। Babita, urabona murumuna wanjye? हाँ पापा, और ना Yego papa. Gita दीदी तो इतना थक Jita mu ishuri abananiwe, ari gusinzira kubera imyitozo umukoresha. पढ़ाई पे बिल्कुल। Bivuze ngo amasomo ntabwo turi kuyiga neza. Babita को पूरी बॉडी में दर्द रहता। Nanone uba usanga umubiri wose uri kumurya. समझ नहीं आता। Yihindukiza ijoro ryose umubiri umurya. Gita दीदी को Abakobwa ku ishuri batangiye guserereza Gita, bamwita ngo ni umugabo. Birababaje, sibyo? इनमें से तो मन ने कोई Ibyo byose ndumva atari ikibazo kuri njye. असली problem हो तो बताओ। Nimba hari ikibazo gikomeye mukimbwire, nimba hari ikibazo mumbwire, ariko icyo si ikibazo. मट्टी में कुछ Papa, n'imisatsi yacu itangiye kujya ipfuka kubera kuyiriza mu cyondo, ugasanga imisatsi nayo ni ikibazo. Oh. यो है असली problem. Noneho icyo ni ikibazo ahubwo cy'umusatsi. Abana barishima, tugiye kureka gukirana. कल सुबह 5 बजे। Ejo saa 11 mwitegure. Nyagasani. पापा please. Papa, ndakwinginze. कोई problem. Papa, nta kibazo tuzongera kugira. तो बहुत मजा आ रहा है। Papa, ni ukuri iyi mikino turanayikunda, ariko widukatira imisatsi. Mu Buhinde gukata imisatsi y'umukobwa ni igisebo. N'ubwana bw'ina uzareba ubwinshi busigaye bushaka kuvuga ati: "Ngenda njya kwiga mu kigo cy'abamizirima aho baba bitandiye imisatsi ntibayibone ko yakuze." Papa, ni ukuri tubabarire, widukatira imisatsi. करेंगे बस बाल। Tuzakora icyo ushaka cyose, twakirana, niyo wazana ingwe tuzakirana, ariko turakwinginze. Bakata imisatsi, iyo misatsi nayo ibatera ubwibonesha. बढ़ा सके है कि Njye bakata imisatsi, none se ubasha kuyimeza? Basi yimeze nimba utayikata. Bakate. Muze yaje gukata abana imisatsi. Ku mwana w'umukobwa muri biriya bihugu ni igisebo kumukata imisatsi. Nyine uzareba ibigo byinshi basigaye bigana imisatsi myinshi, babakase imisatsi. Nyagasani, mama agiramo ubwoba. Umugabo afite gahunda, iyo misatsi niba atera umwiryo. Mwabana mwe, babakase imisatsi. Umugabo nta mikino afite, afite gahunda y'uko abana be bagomba kujya mu mikino yo gukirana, bakazazana umudari wa zahabu, bawuzaniye igihugu, bagahesha ishema igihugu. Babakase imisatsi, mubashyireho ordinaire sha. Uriya wundi ni maringisi. Mama yarumiwe, papa nta mikino. Kandi ba mama usanga aribo bashuka abana: "Mwana, mujye muri salon." Abana dore muri karitsiye gutambuka kuri ka ordinaire ni igisebo muri biriya bihugu. Ajyajyajyajya. Abaturage noneho barumiwe, abana papa yabakubise maringisi, nta mikino afite. Babonye ko umugabo kuko noneho amaze kumera nk'umusazi. Ubundi muri biriya bihe bumvaga ko ibyo umuhungu yakora umukobwa atabikora. Sha, uriya musaza yasaze noneho we. Abana bakubise ka ordinaire, uriya we ni ingande, we ni insajya. Abana baje mu ishuri ku gisebo cya hatari, abandi bana bakabatera ibipapuro: "Murebe ordinaire we." No. पहलवानी तक तो ठीक था भाई साहब। Kubakiranisha ntacyo byari bitwaye, ariko kubakata imisatsi warengereye. Ni abakobwa. बस इतना समझ ले, जो भी कर रहे हैं उनके Ibyo ndi gukorera abakobwa banjye byose ndabikora ku bw'inyungu zabo. जो पहलवानी से इनका ध्यान हटा Ikintu cyose cyabarangaza ntibakirane nk'uko bikwiye ngomba kugikura mu nzira. चौदहवीं का चांद। Eh, dore utwuki we, dore utwuki, twa twuki turi kuri ordinaire. Batangira kubaserereza: "Mwa bigoryi mwe." Mva, wimukubita papa, noneho ntitwamukira, twajya dukora amanywa nijoro. Inyasito. की पहलवानी Gukira noneho birahagije. दंगल होगा। Nicyo gihe kugira ngo natwe twihorere. Haryana के Muri icyo giturage cya Hariyana bakitaga Barari, आजादी की एक छोटी सी लड़ाई abana noneho batangiye kwishakira ukwishyura ukizana. और क्रांति की Jitana Babita batangiye noneho kuvuguruza papa wabo yari yarigeze intare y'inkazi, yarigeze umunyagitugu. हर सेनानी पे Batangiye kureba ukuntu papa wabo bamuca intege. Papa wabo bakaza isaha yabaga yayiregeye ngo imukangure saa 11, Kare. abana bakayiregera imukangure saa 5 z'amanywa ntaze kubazindura. Papa isaha yasona, saa 11 zirageze, kumba abana bayiregeye batinze. Abana bagahita bafata amazi bakitera mu maso, bamwereke ko bavuye muri siporo. Papa yabyukaga saa 2 asanga abana: "Papa, ewana, bazi ukuntu byagenze." आज लेट हो गए। Usigaye ubyuka utinze, byagenze bite? Kumbe rero baregeye isaha batinze. Papa amaze gusaza. हम ना तो practice. Papa, uzi ahantu tuvuye? Uzi ko tuvuye ibyumba twiruka tukaza hano mu Gatsata? Ibi byana koko nibyo. Amatara yo muri ring abana bakayamenamo amazi. Lattu वीर Itara rindi rirapfuye, abana bakayamenamo amazi fuse किस तरह kugira badakora siporo ya nijoro. पाजी। Papa, ugura amatara rigahendutse, nawe wagiye uheba. Training Abana batangira kujya bivunikisha: "Papa, twavunitse." Abana imikino barayanga neza. बिना किसी दबाव के Bagera mukino w'urugamba, umwana akiryamisha bataranamukoraho: "Papa, wabonye ko bankubise." ताऊ जी दोनों Cyane, ndumva nagutimbura. Papa, none se ko byananiye? Abana batangiye kwigaragambya, कर रहे थे। bereka se ko batabishoboye. मैं समझ नहीं पा रहा था कि मैं अचानक इतना Nanjye natangiye kwibaza ukuntu nameze ibaba, nsigaye mbakubita byoroshye. Ariko tuganira ni kariya kana. कि गीता और बबीता अचानक Ariko oncle na Jita batangiye gukeka ko abana babaye amanyantege. लग रहा था कि उन्होंने जंग Abana Jita na Babita baketse ko papa wabo bamutsinze. Abana baje kwishyiraho amaherena. Mehndi में जा रही Mu gihe mu bukwe bwa Sunita, ni umwana mugenzi wabo wakoze ubukwe. Muri kiriya gihe mu Buhinde bagushyingira ufite 12, 3, 5, biracyahari mu byaro byo mu Buhinde, ariko inaha nyine nawe urabyumva, umuco uba utandukanye. Hano ni 21. देखूं तो Abana baratareka ture mwambara amaherena, sibyo? चलो मेरी छुरियां छुरी। Byiza, none abakobwa banjye barongeye babaye abakobwa. Papa wanyu yari amaze kubangiza, mwigire rata mu bukwe. पापा को मत बताना। Mama, ntubibwire papa ko twagiye mu bukwe, tugaruke saa 2. Bidatinze abana baje mu bukwe. Bimeze bite? Akandi kana kagenzi kabo kari kagiye gushyingirwa bangana, gafite nka 15, kiragiye kuri 15. Abahinde baragushyingira tituvire hano. Umwana baramwambitse, baje mu bukwe bwa mugenzi wabo. Mugenzi wabo ntabwo yari yishimye. Abana b'abakobwa nabo, Jita na Babita, nabo baje mu bukwe. Katurore kanyanga ziranywebwe wana ku mavi yacu ni mu gikwe. सातों अजूबों से अजूबी। Ati nabonye ibintu byinshi bitangaje mu buzima bwanjye, ariko umugeni wanjye niwe utangaje kubirusha. Ni mu gikwe. Dore ba bana gitana bagutabaje mu gikwe, ni abasazi. Twibyinire man. Papa yari yaraturaburije mwana, yari yaraturaburije. Bishyizeho n'utwaro, baje guserebura. Abana baje guserebura kuri no mbese papa wabo. Okay, basereburamo, iracyari ya yindi Dangali. Araserebuye hakurino, papa bamwibese, batangiye kwigira ubukobwa. Baraserebura, papa.